Kurebera hamwe uburyo waresetinga telefone y'amatushe, ukayiresetinga ukoresheje imibare. Bimenyerewe ko ugiye kurisetinga uza muri setting ya telefone, ugahitamo restore setting bitewe na telefone yawe iyo ariyo. Hano ushyiramo password ukoresha, yo ntayo, ushyiramo 1 kugera kuri 4, ariko ibi si byo ngiye kubereka. Ahubwo noneho ngiye kubereka uburyo ki wayisetinga ukoresheje imibare. Imibare *#12345#, ukemeza yes, ugategereza. Tegereza amasegonda make cyane, tegereza amasegonda makenya, utegereza ko yizimya ikongera ikiyatsa. Ahangaha urabona ko irazimye, urategereza ikiyatsa, ntabwo yatsa kuko uramutse uyakije ushobora kuyangiriza, bikaba byatuma yashya. Noneho igarutse bushyashya. Hano bambajije guhitamo ururimi, mpisemo Icyongereza. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo reset irarangiye, niba hari ikibazo yari ifite kirakemutse.